Reka mbabwize ukuri, ni ubwa mbere nari nkinanye n'umujama akazajya nansoma. Guys, narabibonye muri commentaire. Serufotsi, uriya mujama akagusoma ntazagusenyera? Ntabwo muteretera mu buzima busanzwe. Wibuke ko ariwe wansomye. Gaceza, bwa mbere Wibuke ko ariwe dukinana wansomye. Twarakigiye, turakundana, turarira, senigezwe njye ko namuna namureba mwa. Njye nagusomye ahangaha, wowe unsoma ku munwa. Cyusa, tinya Imana yo mu ijuru. Nimba utaransomye santarari, ari wowe bitangiye. Okay, twarasomanye. Mwahita nanabwira abantu ngo Tutitaye ku mukatinge. wabitangiye, tutitaye ku wabitangiye, twarasomanye. Oya, niwe wabitangiye. Duhita tubwira, twahise tubwira producer ati: "Mukatinge mwokabyara mwe, muzi yuko nubatse, muri kugira ngo munsenyere." But nahise nibuka yuko ni akazi ndimo, kandi après y'akazi nta zindi zirenze relationship ngirana na Cyusa. Ni inshuti yanjye, ni inshuti yanjye, ariko nta bindi birenze nyine byatuma nanjye ngira urwikekwe. Reka mvuga: "Okay, reka tubikore n'ubundi dushimishe Abanyarwanda." Ariko abantu bateye commentaire muri DM yanjye kuri Instagram, bari kumaza: "Fotsi, nawe ibintu uri gutangiye gukina herererere." Kubw'amahirwe rero nigira n'umugabo uba akazi kanjye, ukumva unyizera, niyo mpamvu wabonye. Ni n'inshuti yanjye, ndamushimiye cyane mu buzima busanzwe. Turamusuhuje. Papaga. Yeah, Papa Garu, iyo twaje kumusura.